Ikipe ya APR Iber Itereke, abantu bose bategereje kumenya igihe Traore agomba gutangarizwa. Umuzamu buri munsi akubitana imitego na Kwizigira mu bice bya za Remera Cyane acumbitse. Niho yibereye. Ntago aratangazwa, hahita hikubitamo affaire ya Togui Mel, bivugwa ko hari ikipe yasinyiye mu Buyapani yamaze kumurega kuko yarayisinyiye aza gukina i Nyarugenge. Abakunzi ba APR bakeneye kumenya batese Togui aragenda, bashaka undi muwataka, biragenda bite muri Gusa- APR, bihagaze bite? Ese bo baratangira ryari kwitegura CECAFA Kagame Cup? William Togui. Nibyo, reka duhere kuri Mamadou Traore, uyu munyamari bita Kapi. Ku munsi w'ejo abantu babonye dupostinga amafoto uyu mugabo yamaze gusinya muri APR. Nabishyize kuri Instagram yanjye, abafana ba APR bambwira nabi, ntibaza se nkagize iki, ngo ni gute ngutanga ngo ikipe gutangaza nabona, ariko ye ntabwo nijye wabitangaje. Nifatiye ifoto mvanye ku gitangazamakuru cyitwa Les Amoureux du football malien. Les Amoureux, les Les Amoureux, Amoureux. Les Amoureux. Ubu ni abakunzi b'umupira w'amaguru Abakunzi muri b'umupira. Les Bo muri Amoureux. Mali. Okay. Ni ukuvuga ngo rero nabonye ikimeze nka ruhago yacu yandi yahoze yandika yo mu Rwanda. Bazabyukije Ruhago ko yacu. bose bahari, ba Rukasi, ba Dukuze. Na ba Kayishema. Bose. Kayishema ntabwo yanditsemo, we yanditse ku gihe. N'izuba rirashe. Izuba nanjye buriya narikozemo inkuru. Oya. Dukomeze. Reka namwe. Ariko nanjye nanditse mu mvaho nshya. Reka da. Tubabarire ibyo bintu tugasimbuka ako ngako. Oya, twebwe dukora muri radiyo. Ntango. Twebwe kubera ko nakoraga muri radiyo ya Huye, twebwe abakozi ba Orinfor b'icyo gihe, ni ukuvuga ngo twari dutegetswe ko inkuru wakoze igomba iyo papiye yayo yohereza mu mvaho Ah, bakayipublishinga. Okay. Ni ukuvuga ngo rero iyi Les Amoureux hariho inkuru zose zose z'umupira w'amaguru muri Mali. Nagiyeho nsanga inkuru banditse kuri ba Yves Bissouma, umukinnyi wa Spurs, nsanga inkuru nyinshi nyinshi z'abakinnyi bo muri Mali. Urabona ko ba updatinga cyane, bakanagira page kuri Facebook, nayo yo yitwa nk'uko igitangazamakuru cyabo cyitwa. Nibo rero batangaje ko Mamadou Traore, wakinaga ikipe ya Stade Malien, yamaze gusinya muri APR, banashyiraho ifoto bigaragara ko Mamadou Traore niwe wafashe ifoto. Urabona ngo iyi foto yatanze ntabwo ari ifoto yafotowe na Haridi, abafotogarafe ba APR, oya, kuko ntabwo ari ifoto igaragara neza cyane, ahubwo ni nk'ifoto wenda nk'umu Ya agent we telefone, eh. yafashe, we ayifotoreye. Ariko ubwa APR ifite gahunda yo kuvuga iti ntihazagire umuntu utangaza uyu musore, tuzamwitangariza ku mbuga nkoranyambaga zacu. Nemeye ko ejo nari impuze, ubu ugiye gutuma njya kuyishaka iwawe. Hey, Iyo foto nayibonye. Narayibonye. Andikamo rwose urahita uyibona. Ndacyayisaba se, si nguyu? Ah. Pro manager. Ah, Iyo foto si hapo AI. sawa, Ntabwo ari AI. siyo. Yego rata, urakoze. Ubwo abafana bahise AI bitonde, iyo ni ifoto yafotowe n'umuntu wari kumwe na Mamadou Traore hano ku Kimihurura amaze gusinya. Ahita yohereza mu rugo. Bamubwira mu rugo Shyira ati Les Amoureux. umuhungu yasinye. Ah. Ubwo Les Amoureux nabo ni abantu baba bafite za ndani nyinshi, bahita babitangaza, banamwifuriza ishya n'ihirwe, bamwandikaho n'amagambo meza cyane y'Igifaransa. Nayasomye navuga nti bamukundaga pe. Bavuga bati umukinnyi wagize saison nziza muri Stade Malien, umukinnyi utanga icyizere mu ikipe y'igihugu ya Mali, ati Kapi wacu yagiye mu Rwanda, yasinye ikipe ya APR, ikipe nziza rwose. Byarangiye bavuga bati azahirwe mu Rwanda. Ni ukuvuga ngo uwo bita Haridi amafoto yari afite Mamadou Traore ikibazo yamaze cy'igihe. gusinya. Buriya yasinyiye rimwe na Amani Michel. Amani Michel. Ariko baravuga bati tugomba gutangaza umwe, undi Pole. tukamutangaza pole pole. Mamadou Traore ari mu Rwanda hamaze iminsi, amaze no gusinya, agumye i Kigali. Ari Uyu yamaze kurya kuri dodo cyane, cyane, ari n'agatogo kwirira- n'umwumbati. Ariko Mamadou ari Traore kwirira ubuzima. arahari. Mamadou Traore Ari arahari. kwirira ubuzima hano muri Kigali, n'amafaranga yari afite rwose yari yahawe. Urumva bategereje kumutangaza. Namenye ko uyu Mamadou Traore nta gihindutse baramutangaza kuwa gatatu. Bidahindutse kuwa gatatu rwose bashobora guhita bamutangaza. Ubwo wabitangaje ubwo byahindutse. Kabaye. Ubu ucuritse. Vuga ati baramutangaza muri iki cyumweru, navuze ngo kuwa gatatu, ubwo bazamutangaza kuwa gatandatu. Kuko Amani Michel Byaba twavuze ko cyumweru. baramutangaza saa 10. APR Ufata umunsi. Dutegereza iminsi. APR nka saa 10, oya, nka saa 8 itubwira ko hari umushinga wo gusinya. Ibanza tunyuzamo umunyarwanda. Saa 10 zigeze baravuga ati aya tuba tuberetse kumutangaza, batagira ngo aya makuru yariyo. Ariko ni amakuru y'impamo mu by'ukuri, tuvana imbere muri APR ko uyu musore rwose yamaze gusinya. Mamadou Traore, umusore ukina ku 10, bambwiye ko agomba kujya abanzamo. Uko médiane ya APR izaba imeze, rigoga Ronald Sekigana azaba ari gatandatu. Dawuda azakina 8, uyu Traore azakina 10. Niyo médiane ya APR, nta zindi mpinduka. Azahita amushyira kuri benshi. Dawo. Dao. Azaba ari benshi cyane. Memel Dao. Ni petit frère n'ubundi. Memel Dao azaba ari benshi. Urumva Azajya avayo. Azasimbuza. Aje guhura adversaire. Nuko médiane ya APR ipanze. Ubundi watezaga ibibazo ari Ruboneka, ko Ruboneka nubwo ari Umunyarwanda, ariko wabonaga afite performance nziza kurusha n'abo banyamahanga. Akenshi ukabona umutoza aramushakira umwanya, ashaka kumushyira ku 8, ashaka kumushyira ku 10. Ariko aho Ruboneka yagendeye, iya médiane ya APR nuko ipanze: 6 ni Umugande, 8 ni Umunyagana, 10 ni Umunyamari. Niyo ngiyo. Harya Mali bakoresha uruhe rurimi? Ni Abafaransa. Igifaransa. Anglais, n'Icyongereza. français izaba irimo iraca Les ibintu. Maliens. Les Maliens. Gusa Kiganda sasa kapitene azajya ahuza tena. Kiganda. Kiganda we mu Icyongereza. Ariko ururimi rwa football burya ruroroha. Ruroroha. Ariko urumva ko buriya muri APR bakoresha Icyongereza cyane. Ni Icyongereza. N'ubundi ubu ni Icyongereza. Kuko n'umutoza nubwo ari Umunyamaroc, ariko bakoresha Icyongereza, nawe ni Icyongereza babwiramo, kugira ngo nyine bagende bahuza. Ubwo se hita upanga imbere yabo? Imbere yabo biroroshye. Imbere yabo uruhande rumwe ni Amani Michel, ugomba gukina uruhande rumwe. Attaque yabo ntabwo izahinduka, ya Watara ndetse Na Meme. Na Togwi. Na Togwi. Yego. Ntabwo izahinduka, nuko nguko imeze. Watara uruhande rumwe, urundi Amani Michel akataka Togwi. Togwi. Nuko bimeze, nuko bagomba kujya bataka. Ubundi Milan tuzongera Togwi kubona Togwi ajya kuyishakira Imipira? Oya, agomba kuri nimero 9. Agoma. William Togwi. Urumva azajya kwishaka n'abo abantu batatu bari inyuma ye. Igifaransa n'Icyongereza biri guca ibintu. Umunyamari yabaje gukora iki se mu Rwanda? Aha. Urumva Dawuda ngo yaratuje, bashaka no kumwongera amasezerano Dawuda, niyo makuru namenye. Barashaka kumukacika Yajya ku n'amasezerano. murongo. Bisi arayijyamo cyangwa arakomeza? Bisi araba ayirimo. Ubwo birumvikana ko umukinnyi wa APR itegereje kwakira yitwa Mamadou Zo. Uyu mu Burkinabe aragera mu Rwanda uyu munsi. Mamadou Zo. Ubwo se bivuze n'indege ntiza guhinduka? Uyu ntabwo yahinduka. Impamvu itahinduka, buriya abakinnyi ba APR baje mu Rwanda hano i Kanombe baza mu ibanga rikomeye. Baza mu ibanga, nta nubwo basohokera hano abagenzi basanzwe basohokera ku kibuga cy'indege. Bafite ahantu babacisha inyuma. Nk'umuntu Wari ubizi Kwizigi? nk'inshuti zanjye mfite zikorera Babacisha inyuma. muri VIP y'ikibuga cy'indege zimarira iki? Uwo muryango basohokeramo ntabwo ndawugeraho, ntabwo nkuzi. Nyine bisaba agakarita ka visite kugira ngo uceyo Ni muri uturutse hanze. Ni muri VIP, kubera ko uriya APR igira n'abantu bayo bakora Bakoreramo hariya. Bakoreramo hariya. Noneho Noneho ikibuga basohokera. mpuzamahanga cy'indege cya Kanombe nako cya Kigali kiri i Bugesera n'icyuzura, ibyo bya transfer muzajya Tuzabimvira mu matangazo. Muzajya amatangazo. Ahantu kiri. Tano ubu ukuntu imeze. Kuko kiriya kibuga Tano nararebye. kizasigara ari icya gisirikare. Bazajya bacana nuko dukomeze rero. Ubwo rero Mamadou Zo nawe arahagera birangira sinye. Hari uburyo APR banza kubakoresha amatest médical kugira ngo babanze barebe umubiri w'umukinnyi uburyo umeze. Ariko nk'uyu nguyu rwose byanze bikunze umubiri we umeze neza, kuko ejo bundi nibwo kinye umukino wa nyuma muri TP Mazembe, kandi baramubonye yarakinye kuri finale. Abantu bagize umwanya wo kumureba mu by'ukuri, ku buryo nta kumushidikanyaho uyu mudefanseri. Ntekereza ko kugura abakinnyi muri APR bizaba birangiriye aho. Muri APR ntabwo izashyiramo abakinnyi benshi cyane iyi saison, ni aba Banyarwanda yashyizemo. Abanyarwanda se kubongera amasezerano byararangiye? Byararangiye, kuko Yunus Affaire c'est fini. Bazasoreza kuri Yunus niyongere. Kagege. Ariko N'ubundi bafite amasezerano. Rene ariko ntabwo arasinya. Rene bamwemereye Rene kujya ntabwo muri arasinya. Nuzi. Yego. Rene ntabwo arasinya. Turagira ngo wihute reka tujye muri MVC kugira ngo tujye no mu yindi mikino. Ibintu bya Rene nabyo birakomeye, kuko rwose Rene ngo yakomeje kugura APR. Urumva APR irashaka gusinyisha Rene, iramubwira iti: "Niba warabonye ikipe hanze, reka twe tugusinyishe iyo kipe izi kugure, igure amasezerano, uhaguruke uvuye muri APR." Ariko Rene akavuga ati: "Izi noti ndazishaka zose uko zakabaye." Mu imbumbe, ndashaka imbumbe. Ntabwo nshaka kugabana na APR. Wenda nagabana n'Intare, kuko aracyafite amasezerano n'Intare y'umwaka umwe. Intare twagira uko tubigenza tukagabana, nkaba amafaranga make, ariko asigaye yose nkayajyana. Ariko urumva abanje gusinya amasezerano muri APR, APR niyo yafata pourcentage nini kuri ikipe mu Budage imushaka. None Urumva? se ko APR ari Intare, Intare zikaba APR, ubwo bizagenda bite? Ariko urumva kuganira n'Intare no kuganira na APR biratandukanye. Urumva kwa Fande Kati shaka uti: "Nabonye ikipe hanze bampaye." Mamadou Zo. Yahageze se kandi azira ijoro wese umugarukaho? Araza iri joro. Oya, ariko umuntu yavuga ngo yahageze saa 8 z'urukerera. Yahageze. Ariko saa 8 z'urukerera za Kigali. Ibere yaba yibeshye ku masaha. Yaba ari amasaha. Kuko buri rukera rujya rutuvanga. Tuzagera uyu munsi. Ni uyu Ariko munsi n'uyu nyine munsi n'ubu. Yapupa. Ni uyu munsi. Ari amasaha ajya ducanga Turi uyu munsi. byatari. Ni uyu munsi. Ni uyu munsi. Tayari. Mu ndege wari uyu munsi. Mu ndege ya Imberi yamaze kuhagera. Yamaze kuhagera. Yahageze. Yego. Ndashaka ko tujyana. Ubwo twasozaga ibya Rene. Yego. Rene byanze bikunze agomba kumvikana na APR. Uko Niba byamera ashaka kugenda, kose. akagenda avuye muri APR. Ubwo APR nayo iri gushaka undi musimbura we. Nabuzemo amakuru bavuga ko Haji ushaka umwanya akikinira mu gihe Rene yaba agiye. Akazaba Tubwire ariwe ugenda Togwi rero usimbura. Affaire yiwe, kuko n'ubundi wari wamaze kumupanga kuri attaque ya APR. Togo arapanze, ari muri APR, kuko APR ikibona aya makuru y'ikipe yo mu Buyapani ivuga ko Togwi bagiranye amasezerano, ntaze kuyikinira. Uribuka ko Togwi yari muri Turiki. Ari muri Turiki rero yagiranye amasezerano n'ikipe yo mu gihugu cy'Ubuyapani, ariko verbally, mu by'amagambo, bumvikana ku magambo gusa. Nta bintu Ntabwo byanditse. yigeze asinya mu nyandiko. We yababwiye ko azaza, birarangira. Hanyuma iyi mpamvu abantu babonye inkuru zikomeje kuzamuka, ku makuru namenye, aba agents bashakira abakinnyi ikipe yo mu Buyapani nibo babizamuye, baravuga bati: "Ariko umukinnyi wigeze kwemera kuza kubasinyira akaba ataraje, byagenze biti?" Ubwo iyo kipe irabwira iti: "Rero uyu mukinnyi twasinye, ariko mu buryo bwo kuvugana gusa." Ubwo muri APR bambwiye bati: "Ni ibintu by'aba agent bashaka guteza ibibazo, ariko ubundi byanze bikunze uyu Togwi nta kibazo afitanye n'iyo kipe mu Buyapani, Ni kuko umukinnyi ntiyigeze wa APR. yagerayo ngo asinye, kuko iyo aza gusinya bari kuba Kuko umugani barateje ibibazo iyi saison ijya gutangira, iyi ngiyi irangiye." Ko nukuvuga Uribaza muri impamvu FIFA bigahita byoroha, batanga iriya contract. Urumva iyo asinya, ntabwo yari gusinya amasezerano amakipe abiri atandukanye. Muri transfer matching system ntabwo byari gukunda. Urumva ariko hari transfer yavuye muri Turikiya ijya muri Japan, ntabwo rero hari guhita haza indi ivuye muri Turikiya iza mu Rwanda. Urumva rero muri TMS ntabwo byari gukunda. Niyo mpamvu rwose ibintu bya Togwi bambwiye ko nta APR nta iratangira kibazo imyitozo biteje. ryari, ko abakinnyi bose bumva bahari? APR yatangira icyumweru gitaha. Yatangiye icyumweru gitaha. Urumva iki cyumweru nicyo gusozanya n'abakinnyi bose bagomba gutangazwa, abo ba Mamaduzo, baba ba Traore, umuzamu Hernani Suruane, nibyo bikurangiza ibya ba Rene, ku buryo icyumweru birangirana. Hanyuma ku wa mbere w'icyumweru gitaha nta gihindutse bagatangira imyitozo i Shyorongi. Ni uko APR izaba ipanze. Ubwo ni ku itariki 6, nibwo bazatangira imyitozo ku wa mbere w'icyumweru gitaha.